Indaya karara uhinga cyangwa urara ujya gutashya. Indaya ni nk'indaya, indaya ni nk'imbabushyushyu, karayana n'inzoka mu munwa wa mbesire we. Oya se kandi usigaye kubitana inkuba se? Ese bro, wari wajya mu rukundo? Ah, sinkubeshye, nta tike nabona yangezayo. Bwa bwenge bwawe ikugeza hehe? Mu rukundo. Ako se mwana, buriya nta soni bijya biguterara? Ziki ko mba natinereye, isoni nazikura he? Ese umuntu agira isoni kuko yinereye gusa? N'ibyo ukora bigutera isoni. Nk'ibiyi ubwo? Nko kugira imyaka 37 utarashaka umukunzi. Ubwo se na padiri aba afite isoni? Ziki? Zo kuba nta sheri afite kandi atajya anatereta. None se we ko aba yariyeguriye Imana, wowe biba bimeze ute? Nanjye wabona ndi mu nzira ziwe. Oya, tuvuge ko udakunda abakobwa. Cyane, njyewe uzarabe ko nanabareba. Urabumva gusa. Hanyuma wa mukobwa waciyeho ukareba amannyo ye, wari urimo uramwumva? No, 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 no. Ehe, none se ubwo nuriya wari uri kumwumvara cyangwa wari uri kumureba? Ariko namwe ntimugashake kunsebya sha, mwibuka ko mbaruta. Mu gihagararo no mu myaka, ariko mu mitekerereze ko tugukubye nk'inshuro 10. Ahubwo reka tukugire inama, uzapfa isayidi. Kandi mwongere turebe ubuze uko ageragera nabi. Step ya mbere. Ni ukugenda ukamusuhuza. Yego. Step 2. Ni ukugenda ukamutera imitobe. Nk'iyi ubwo ko ntayo nzi? Ejo bundi nanze gukoropa nkubita rakirete, none ejo bundi nanze gukubura nkubita jido nikubita hasi. Ubwo nanjye reka nze mupangire. Nibutse imitoma wamutera. Ntiwumva se? Ahubwo mbwira. Nko kumubwira ati uraseka udusazi tugatumuka. Gusa ubwo nawe ni umutoma? Kariya butaka, uzi ko uwo mutoma ubwiye umukobwa ahita agukunda 100%. Ese ubwo ngubwo ibyo warabibwiwe n'iki? N'umuntu wese ibyo ngibyo nabibwirwa n'izuru. Nta wundi se? Hari undi umwe noneho wo nibuka, ni karabutaka. Mbwira numva ubu uri aho ubutaka. Aze kumubwira ati nkukunda nk'uko isazi ikunda umuntu. Yegora. Kiduha amafaranga 3000 kimazemo umwaka, kanze nkibeshye cyane rwose, iyo nanjye niyo narinzi kabisa. Sha nareba ishaka, ubwo reka mbe ngiye, ubwo mwari mukoze. Oya sha, biriya bintu wigishije byose wabifashe? Cyane, niyo mpamvu naringiye. Ngaho utanga igihembo. Wahinze he? Buriya uzi ko biruta guhinga. Wari ukoze. Ubwo se murifuza nkangahe? Ese warenze 10 ra? Ni isambu se naba ndi kugura? Isambu y'10,000 bahe usibye iwanyu? Ndagukubita umubwa n'uwanga utahe. Nta kundi, dukubita wa gatanu twicomokere n'ubundi. Sha n'ubundi reka mfe kuyabaha nta kuntu bitageze. Sha ngaho nimwakire nta. Media TV. Vibes turi sana. Ayiwe, turi kuri stage, twese twazanye wewe, abantu baraseka, abandi barabyina. No stress, life ni comedy. Kijiko at the top, no tragedy. We laughing all day long. Kijiko meet strong. Oh yeah. New weekend every day. My vibes up, city fire, fire, fire. Kijiko, Kijiko, eh, eh. Urenya tutose, eh, eh. Smile every day, hakuna matata. Kijiko comedy, twese tuni bala. Uvuze Kijiko, bose barabizi. Ni comedy, ni fun, ni business. Kamera ikoresho ni umutima wawe. Bite se sister? Bite se mu gitondo? Ibiki se kandi? Ibyo uri kuvuga ngo? Navugaga ngo bite amakuru yawe? Wayabaza Ndahiro Valence ukora kuri Se mukoko mbona ufite umutima mubi ushaka kubushyanuka? Yuko ndi iwacu, wowe udafite umutima mubi nkubona usohoka. Ese kandi ahubwo reka twumvikane neza. Ese nabyanze? Ubwo se ubwo wigeze ubyemera? Ngaho nabyemeye, tuvugane. Wa mukobwa nawe yinjira hano se ari hehe? Haha ndi wa mugabo. Umva kandi nanone twe dutangiye kugendana neza, ubu urabyishe. Nta kundi nyine, bishyingure cyangwa ubizure. Umva, uri kumbabaza. Ahubwo se urifuza iki kugira ngo unsubize neza? Nanga abantu bo muri iyi minsi ukuntu muranshaka gusa, ubwo ntabwo ubyumva neza mane. Ariko se aba ahangaha? Sha, nanga abantu bagorana. Nasuze uje kumureba ngaho, uzi ko atahaba. Kamukwereka ku ifoto, mumbwire niba ari we. Okay, nta kibazo, munyereke. Si uyu nguyu se? Aturebe. Yego, niwe. Ahubwo ushaka ngahe kugira ngo umuze nawe? Sha, ntago ari menshi, ni 5K. Atirika, abantu b'iyi minsi mwabaye ute kubimunyereka 5K? Ah, ntabwo umwana w'abandi. Ukabireka ukitahira, n'undi ntabwo nakuzanye. Nkajya kwinjira nkamwirebera. Winjira mu nzu yande, ya so cyangwa ya nyoko? Abakobwa bari abakera, cyakoze akira 500. 500 ayo ngayo siko wakijyanira? Cyaza ndapfa kurwaza rwaza nkubita 1K. Kubitwa inyundo y'umutwe, 1K? Kandi utangiye gutukana, ubizanye nanjye nagutuka nkakwemeza. Nabonye uri n'agasasu, reka nyaguhe. Ubundi se kare kose. Reka ninjire. Kinjire mu kuzimu. Kuba 1000 se niyo mpamvu wajya kwinjira? Reka tujye kumukubwirira. Kikiko Media TV. Vibes nyingi sana. Aiwe, turi kuri stage, twese twazanye wewe. Abantu baraseka, abandi barabyina. No stress, life ni comedy. Kijiko at the top, no tragedy. We laughing all day long. Kijiko Media. Tera isisemu aho ngaho. Asisita, bimeze bite se? Ni sawa. Uragenzwa n'iki? N'amaguru, ariko n'ubundi nagushakaga. Umva sisita, genda nyine umurire turiya tuboro nari ndimo, ndaje mvugane n'iyi nyaminsi. Sha, muvugane, uri bumbwire. Okay, ngwino umbwire ayo mateshwa yawe nicaye, uko mpagaze sinabivamo. Ko katazaze. Kanumwa, ariko nta kundi, ushaka inka ryama nkayo. Vumvura ibyo uvumvura mwana, nikomereze. Nyine nagira ngo nkubwire nyine, urumva nyine, urumva. Ahantu ufite ubwenge buvanze na glycerine cyangwa na gikotori. Ubundi nkawe, Yesu we, vumvura ibyo uvumvura. Ubundi se ubundi urumva ndumva iki? Ariko nawe ntukarengere, nakubwiraga neza. Ushaka kunkorogera agasukari mwana? Nta ngufu mfite, ariko ugashaka nakagushakira ukakabona, nta biri. Agakisi? Ako kuko nyine navangisha isukari. Ego, wowe bwarayayutse buvanze na glycerine mwana, bwarayayutse pe. Ngambwira icyo ushakira. Ko kumubwira ati uraseka udusazi tugatuma, kumubwira ati nkukunda nk'uko isazi ikunda umwanda. Nyine urumva, uraseka udusazi tugatumuka. Sha, noneho uzi ukuntu nkukunda nk'uko isazi ikunda umwanda? Oya se kandi usigaye kubitana inkuba se? Igihe wahereye wamacinya we, si umuntu aba yakwihoreye wanyatsi we, uba ufite pugate mwene nyagasani. Ubu koko uyu ni umuntu yongeye gutereta cyangwa ni isasu? Oya, ni imbunda, kuko isasu ntiryarasa na isasu ntabwo ryaza nta mbunda. Nyine ubwo reka ngende, ubwo nta kundi, reka nigendere, biriya byantu byambeshye. Ugiye wagahungu ntaragushishura ngo nkubite nkwibutse sogokuru wapfuye apfumbase akahungu. Samahe, ubwo si byo nabyo wabikora? Gakorwa mu nda n'inyabutongo wa mbesire, urareba ari ukuntu giteye nk'ikidatekereza. Mbese mwa. Ndakwica, ahubwo urananyishyura 10,000 kuba winjiye no muri runo rugo, n'ibindi 10 kuba wanesheje umutwe. Ndakwica, uri nturi buve hano. Yesu wizuye, 10,000 ntabyo naguha, ahubwo nakigendera. Barya ngo uravuze ngo 10,000, ngo ntabyo wama, ngo ugiye ngo kwigendera, agakubita umwami aguca umutwe, ngo uragiyeho ukagenda uboshyewe cyangwa ugenda uziritse wabwangatiwe. Hakinda igihe yampereye. Ngo indaya, karara uhinga cyangwa urara ujya gutashya. Indaya ni nk'indaya, indaya ni nk'imbabushyushyu, karayana n'inzoka mu mwa wa mbesi. Ibyo byose ubwo ninjye bibwiye? Wari wabona iki kutarabona akabi iwanyu? Hari akandi kamwe kari kubura, ni nakubwira iki? Ubwo nta kawubura. Wamacinya wese, hari ikintu uranabona ntacyo. Ngiye kwibera padiri. Ugiye kwibera padiri, uzamubera mwirinde.